Ashyushye. Amazi ashyushye afite akamaro kanini mu mubiri wacu. Ni ukuvuga ko avura indwara zitandukanye, atuma uruhu rumera neza, avura ibishishi byo mu maso, agafasha n'imisatsi gukura neza ku bantu bapfuka imisatsi cyangwa se bagira imvuvu. Amazi ashyushye, niyo mpamvu Abashinwa cyangwa se Abahinde, amazi ashyushye ni ukuvuga ko ni muri gakondo yabo rwose. Amazi ashyushye ntabwo ntajya aburamo amazi ashyushye. Ni ukuvuga ko bazi akamaro kayo kuko avura ibice bitandukanye by'umubiri. Iyo uyanyoye ari akazuyazi nanone adashyushye cyane, kuko iyo ashyushye cyane aragenda akangiza mu bice byo mu mihogo, hari ibyo yangizamo cyangwa se mu kanwa. Urabyumva ko ntabwo wamira amazi ashyushye, urayatereka akaba akazuyaze, noneho ukanywa ari akazuyaze. Adufasha rero, atuma mu mubiri amaraso atembera neza, ashyushye agatembera mu bice by'umubiri, imitsi, udutsi two ku mubiri nyine tukazibuka kuko aba ari akazuyaze, hanyuma bigatuma amaraso atembera neza, akarinda indwara zitandukanye, kuko bya biryo tuba twariye birimo amavuta, imyunyu, amasukari, bituma rero biracikagurika nyine, urumva birashonga nyine kubera amazi y'akazuyaze, hanyuma imyanda igasohoka, umubiri ugakora neza, ukumva uguwe neza, kuko atuma mu bwonko, umutwe, ntabwo urwara umutwe wa hato na hato. Utuma nyine amazi ashyushye atuma umutwe utarwara umutwe. Kandi ntabwo ari ukwiye kugira ngo rero uyanywe neza, ni uko uyanywa mu gitondo utaragira ikindi ufata, cyangwa se nanone ukayanywa nimugoroba umaze kurya, ugiye kuryama, umaze kurya ukamara nk'isaha cyangwa se isaha n'igice, hanyuma ukanywa ya mazi y'akazuyaze, noneho ukaryama. Nyuma umaze kuyanywa n'ubundi ushobora no kongera ukamara nk'indi minota 30 wicaye, ugahita uryama, ugahita usinzira neza rwose, ukamera nk'agahinja, ugasinzira cyane. Nanone kandi iyo wabimenyereye, iyo wabyimenyereje cyane kunywa amazi y'akazuyaze ugiye kuryama, ni ukuvuga ko n'ubundi bikubaho nk'ikiyobyabwenge n'ubundi, mbere yo kujya kuryama ukajya unywa amazi ashyushye. Udakunda rero, utaramenyereye kuyanywa, ushyiramo, iyo utamenyereye amazi, kuko hari abantu benshi batamenyereye kunywa amazi, ushyiramo ubuki, akayiko k'ubuki, ubundi ukayanywa. Ariko nanone uko ugenda uyamenyera, uyamenyera, iyo wamaze kuyamenyera kugira ngo uzayareke ntabwo byoroshye, bihita bikubaho nk'ikiyobyabwenge n'ubundi. Kandi twabonye ko atugirira akamaro, avura indwara zitandukanye zo mu mubiri, aturinda umutwe wa hato na hato. Tuzagenda tubereka, tuvugaho n'ibindi bice. Murakoze.